nzi Kigali nazanywe n'umuntu aje kundangira akazi ko mu rugo. Ndaza arakandangira, maze kukandangira ndahaba kuko nari mfite umwuka w'ubusambanyi. Numvaga ko nubundi aho ngiye nyiri urugo nzabasha kumubona. Wowe yari tageti warahageze uravuga uti uyu mugabo ndamutwara. Ndavuga ndamujyana byanga bikunda. Hanyuma rero mu kuhagera Yesu ashimwe kaza kuri Shiro TV nshuti y'umusaraba. Ugize neza gufungura iki kiganiro cyacu. Ndabizi neza ko ugiye guhabwa umugisha kubwa iki kiganiro tugiye kuba turimo tugirana n'umukozi w'Imana. Amazina ngero ni Jacques Musonera. Ndabasuje mwese abari mu mujyi wa Kigali, Iburasirazuba n'Iburengerazuba, Amajyepfo n'Amajyaruguru, Benedata w'abaturanyi, Abarundi, tuvuga iki, tuvuga twese ururimi rumwe. Mbaha ikaze mwese, mwiyumve mwikaze. Abatwumvira muri Afrika, abatwumvira muri Amerika, abatwumvira mu bihugu bijye bitandukanye, mwese muhabwa umugisha n'Imana. Rero muri studio nago ndi jyenyine, ndi kumwe n'umukozi w'Imana. Reka tumuhakanya na batwibwire. Yesu ashimwe. Yesu ahimbaze. Amazina ninde? Ni Angelique Nyirabahire. Nyirabahire Angelique. Nyirabahire Angelique ni muntu ki, akomoka hehe? Nyirabahire Angelique uyu munsi umurimo akora w'Imana ni umurimo wo kuririmba, ndi umuhanzikazi, nkaba ndi n'umuvugabutumwa bwiza. Aho nkomoka komoka mu karere ka Kirehe nta Iburasirazuba, mu murenge wa Mpanga, ahitwa Kankobwa bajya bita yuko ari mu Gisaka cy'Imigongo. Mu Gisaka kimwe wamenya iryo zina ryaba ryaravuye kuki? Aho ryaturutse niho ntazi neza. Ndaciye ubwenge nsanga ariko bahita. Ariko bahita. None se Angelique, abantu benshi bakunda kuvuga ibintu bijyanye no mu Gisaka, iyo havuze abantu bari bakavuga bati uriya muntu no mu Gisaka, ngo ni abantu bashobora kuba bagendera ku dutaro, ni abantu bashobora kuba bakwihindura inyamaswa, n'abantu wowe ubivuga wiki cyangwa se ubizi wiki? Naciye ubwenge nsanga nsanga bavuga yuko bihaba. Yego. Kandi na bugingo n'ubu sibye ko abantu bigenda bibashiramo, bigenda bihinduka. Abantu benshi kubabwira ngo mvuka mu Gisaka bahita bumva yuko nawe uri umushimiste. Umushimiste ariko bitwa. Ubwo rero naciye ubwenge nsanga bavuga ko bihaba, natwe hari ukuntu tubibona. Hari nk'imiryango tudashobora kujyamo, hari nk'ingo tudashobora gutinyuka kujyamo. Nabo ngingo n'ubu tugeze muri 2020, hari imiryango muri ako gace k'iwacu tudashobora gutinyuka kugenderana cyangwa se gusura cyangwa se kwiyumvanamo, dusurane tubashyira ibintu runaka cyangwa dutumirane mu bukwe. Hari imiryango tudashobora gutunga kuko biba bivugwa yuko bashobora kuba bakorana n'ibyo bintu. Ahubwo se twabyita imyuka mibi buriya? Ni imyuka mibi bakorana n'izindi mbaraga. N'izindi mbaraga, yes. Ngo umuntu ashobora guta amafaranga akagaruka kunyaka yatora rwose, ngo wajyogera ukavuga ati ubwo ari ku marembo yo kwa runaka wibeshye ugakoraho byaba bibi. Yes. Cyangwa wayatwara nyirayo akaba yaza akakubwira ati nijye wayataye ya mafaranga yame. Ukahita uyamu neza ukavuga atakira. Ngo n'amatungo yawe ashobora kwiragira akicyura, ngo umuntu akagumisha amatungo ku gasozi, ngo nabe yagira ngo utinyuka kuza ngo atware mwihene cyangwa cyane. Aho niho wakuriye? Aho niho nakuriye. None waje kugera mu mujyi wa Kigali ute? Naje kuhagera ndiho ngenda nyine. Nshiduka nageze mu mujyi wa Kigali. Mu mujyi wa Kigali niho wakiriye agakiza? Yes. Niho watangiriye umurimo wo gukorera Imana? Uyu murimo ushobora kuba umaze mu gihe kingana iki? Mumazemo imyaka 8. Imyaka 8. Tuganira wambwiye kuri umukobwa, ni ukuvuga ngo uribana? Ya. Mpamagarwa. Nahamagawe Imana inkuye mu buzima bw'ingeso y'ubusambanyi.
y'ubusambanyi. Yes. Wabikoze nk'akazi, wabikoze nk'umwuga. Nabikoze nk'umwuga. Nk'umwuga. Wabikoze igihe kingana iki? Nabikoze imyaka 8. Oya. None se ko mbona ukiri umwana, wayitangiye wabitangiye ukiri muto rero? Sorry, nabikoze na ukoze imyaka 7. Imyaka 7 cyangwa 8. Ah, urumva rero none rero ni Yesu ugenda ugwisha ubundi urakuze. Ni Yesu ugenda agirira neza umuntu. Wabitangiye uri muto, wari ufite nk'imyaka ingahe utangira ako kazi? Nari mfite 18. Imyaka 18. Wari utangiye, wese utangira weruye cyangwa hari ukuntu byagiye bitangira bihishe biza kwerura nyuma? Narabanje ndiyorobeka. Simbyereke iwacu kuko natangiriye mu gace k'iwacu. Hanyuma uko imyaka igenda yicuma nkajya ngenda mpindura uduce mbamo. Ah, nukuvuga ngo wabitangiye uri mu cyaro. Gena rinzi ko rero ikigari riho umuntu ashobora kubona izo service abakobwa bagenda bakora kumbi no mu cyaro babayo. Ah, no mu cyaro babayo. Baba ku dusantre ahantu bose bacuruza urwagwa, bacuruza urwagwa bashobora kuba bararuciye, ariko baba hari ya kudusima. Ya barahari cyane ko isi ni y'Imana. Ariko Satani nawe ajyaza mu bantu Imana yaremye akabakoresha ibyashaka. Kuko ari ijambo Imana yavuze, yaravuze ngo wasiwe ugushijisha ishyano kuko umanukiwe n'umubi. Ubwo rero umubi kuva yamanuka mu isi ntiyigeze igira amahoro na rimwe. Ubwo rero Satani nyine ntabo adakoresha. Ya none se ako kazi ni umuntu wakakwinjijemo arakubwira ati ngwino nkwereke ukuntu tudakora akazi cyangwa washidutse byaje? Nashidutse byaje kuko natangiwe n'umudayimoni w'uruzerero. Yego. Ukunzerereza. Ntangira mfite imyaka 7. Ntangira primaire. Nize muri primaire atari uko nabuze ubwenge. Nkajya numva amajwi, ijwi rikaza rikambwira Angelique cyangwa se Nyirabahire, haguruka ugende iwanyu barakwanga. Nkahaguruka koko nkagenda. Nkarenga agasozi nkafata kandi, cyangwa mva mu karere kamwe nkafata kandi nkajya mu kandi, cyangwa mva mu murenge umwe nkajya mu wundi. Nkazamarayo nk'ibyumweru bibiri umutima w'umuntu ukagaruka. Humva none ntekeje gutaha, numva ndahakumbuye nkabwira abo bantu ni ndatashye. Niwe wise umwuka w'uruzerero? Nkazerera nkagenda nkabayo. Atari uko bantumyeho, atari uko babivuze iwacu, babivuganye n'iwacu, ahubwo ari ayo majwi wumvaga. Unumvaga kambwira haguruka ugende n'ubundi wanyu barakwanga. Haguruka nkagenda nkajyayo, igihe cyazagera nkumva umutima w'umuntu urongeye uragarutse. Nkumbuye iwacu, nkumbuye abavandimwe, nkumbuye abaturanyi, nkongera nkakata nkataha iwacu. Muri iyo myaka wari utarabonana n'umusore muri icyo gihe cyangwa waragendagaho aho urayo, birashoboka ko wararanaga n'umuntu? Nari nkiri muto cyane, ntabwo nari mbizi. Yego. Ni ukuvuga ngo mu myaka 18 nibwo bwa mbere wari utangiye gukora ibyo bintu? Nazererejwe n'uwo mudayimoni nyine wo kuzerera, wo kugenda cyane. Nujuje imyaka 17 nibwo nahuye n'umuntu w'igitsina gabo bwa mbere. Yego. Uyu muntu mwaraganiriye byo kugura cyangwa yaraguprofise? Twaraganiriye turumvikana ibiciro. Oya, twemeranywa yuko tugiye kubana. Kubana mu nzu. Yego. Turagenda tugezeyo kuko amajwi n'ubundi yamvugiragamo cyangwa se umudayimoni wari uri muri jyewe nkoreshaga, ntabwo yanyemereraga yuko nshobora kuba nashaka umugabo ngo tubane. Nagezeyo tujyana n'umugabo nkunze rwose, mbireba nanjye numva nishimiye kuba ngiye kuba ku rugo. Ngezeyo umugabo yankunze amezi 2, twakundanye amezi 2, tubana amezi 2, angirira santima amezi 2. Nyuma y'amezi 2 kwabaye guhatiriza biranga. Cyokora ndagerageza nuzuza amezi 5. Atanu arangiye
ndakata nsubira iwacu uti ndegerageza muri make muri atanu nako utari wagize ntako nari nagize yeah uhita usubira mu rugo subira mu rugo nta nyinda y'amezi atatu yego y'umwana w'umuhungu ngera yo birangora ubuzima bukomeye cyane none se tutararengaho koko mu rugo hari ari mu rwango cyangwa nuko ayo majwi yagushukaga kugira ngo ugende utarare gusa ubundi ni nk'abandi babyeyi gushora ubuntu bashora gukarira abantu babyeyi banje barankundaga yego bavandimwe bakankunda inshuti mu muryango gasanga baranyiyumvamo ariko ayo majwi yambwiraga haguru kugende iwanyu akagubwira ati iwanyu ni babi mama wawe arakwanga nta kwiyumvamo igendere kandi koko nkafatiraho nkigendera none ni ukuvuga ngo abantu tubona benshi bafite uwo mwuka w'uruzerero birashoboka ko niba bibirukansa ari naho babihure n'ubuzima batuyemo bashobora kuba mu buzima bwiza ariko kubera uwo mwuka ugakomeza ukabazerereza yes byari bikomeye uhita ugarukana rero inda urabyara ntararengaho ngaho hari igihe umuntu aba afite ikibazo cy'imbaraga z'umuryango yego ahavuka akaba afite imbaraga zikomeye cyane zidashobora gutuma umukobwa agira amahoro hari imbaraga zizerereza nk'umuntu w'umukobwa cyangwa se umuntu w'umusore agahaguruka akagenda ataruka iwabo hari icyo babuze yego hakaba n'imbaraga zishobora guheza umuntu wabo ari mwiza pe akanagerageza kubwa imbaraga z'ubutunzi bw'iwabo akiga akarangiza kaminuza akayataka afite ubwenge agatsinda diplome y'iwe ugasanga ntisanzwe ariko karande y'iwabo ya izambaraga z'iwabo ikamutsikamira ku buryo zidashobora gutuma yubaka urugo zidashobora gutuma kundwa ngo abone fiance muzima sidashobega ugasanga abantu kenshi bakunze kuba bafite icyo kibazo batwazwaho igitugu n'abadayimoni none waje kubyara nyuma yo kubyara byaje kugenda gute wahise ufatira uza mu mujyi wa Kigali cyangwa wahise utangira ku kazi nyiri ugatangiraho mu cyaro nagatangira iwacu iwanyu none se buriya nk'umukobwa mu mucyaro agurwa ngahe kugira ngo akore yari ukurara I Kigali hari ibintu bita ngo buje bapimira kuri buje akavuga ati buje irashira naya ngaya buje naya bagatigira buje ahirangiriye akazi yakoze kakabana kagahemberwa ko mucyaro ho bageresha iki babigenza bate mucyaro nyine ni mucyaro mucyaro ni mucyaro hari gihe nyine bumvikana bakumvikana bati naya bo niba basezeranye igihumbi aho igikorwa kirangiriye nyine agaciro k'igihumbi kararangiye nubwo buzima waje kubamo noneho uza waje kugerigero ufata icyemezo cyo kuza muri Kigali gute ya nzi Kigali nazanywe n'umuntu aje kundangira akazi ko mu rugo ndaza rakandangira maze kukandangira ndahaba kuko nari mfite umwuka w'ubusambanyi numvaga ko nubundi aho ngiye nyiri urugo nzabasha kumubona wowe yari tageti warahageze uravuga uti uyu mugabo ndamutwara ndavuga ndamujyana byanga bikunda hanyuma rero mu kuhagera nsanga madamu nyiri urugo ni umugore w'umunyabwenge ni umugore uzi kuba maso cyane ni umugore ubona ko ari tageti kuri gahunda zo kubaka urugo yego yes ufite gahunda kabisa yo kubaka afite ubwenge ku buryo atakwemereraga na rimwe kuba wakwegera isefuriya ngo uteke abone umutware yaje umutware hari yakoresha guko ashoboye kugira ngo hatagira ati kidobya nimwe ishobora kuboneka yes nukuvuga ngo rero abo nibo bagore bakenewe muri iyi minsi nukuvuga ngo yakwimye inzira yanyimye inzira uragerageza biranga n'ubwenge warufite na zambaraga warufite ariko uragerageza biranga neza
Nukuvuga ngo ntabwo ari imbaraga z'umugabo ahubwo imbaraga ubwenge bw'umugore. Ubwenge bw'umugore nibwo bwansinze. Urumva rero mwe abagore mwe mudukurikiye ntago byoroshye. Birasaba kuyagumye maso. Urumva bamuhaye akazi we azavuga ati tajye ati ndamutwara. Ariko ngahageza ahurira n'umugore. Uyu mugore akubereye igitangaza mu buzima. Yambereye igitangaza. Ubu ndamutse mubonye wenda nkamwibuka. Twaganira. Ariko namubonye isomo rikomeye ridasanzwe aho waje kujya nyuma aho byaje gukunda abagabura batwara ariko uwo nguwo yakubereye ibamba nyuma namusezeyeho namusezeyeho tumaranye ibyumweru bibiri gusa ubonye wowe intego witagezweho uravuga ati nubundi amafaranga y'ukwezi ntacyo azamarira nk'umuntu wari umenyereye kwihigira yes uravuga uti nta n'impamvu ndigendeye mpita musezeraho ndagenda maze kumusezeraho yego bidatinze mbona handi nkora nsanga ni mu rugo rw'umufiyemere utari ufite umugabo wansiga mu rugo akajya ku kazi aho ho nari mbonye urwaho warusigaye mu rugo rumeze nk'urwaho yes nasohoka atabizi nkagenda atabizi nkongera nkagaruka gutyo ukomeza ako kazi ariko se n'izihe ntege nkeya ushobora kubwira abagore bagomba kwirinda kugira ngo abagabo batazatwarwa yaba n'umuntu usibye n'umukozi wo mu rugo cyangwa se n'undi muntu uwo ari we wese n'izihe ntege nkeya ushobora kubabwira bagomba gufunga ni bagomba kwirinda uyu munsi aho bigeze ikintu kigezweho nonaha hagezweho kuba umugore yakoresha strategy yo kunyurwa nibyo umugabo muhaye ikindi agakoresha strategy yitwa kwihangana kuko hari ukuntu satani anyura mu mugabo yanyura mu mugabo niba yatangaga ratio y'ibihumbi bitanu cyangwa se bibiri reka mvuge bibiri agahita yisubira agatanga igihumbi birasaba ko uyu mugore we azanyurwa na ya rasiyo y'iki y'igihumbi agakomeza agakunda umugabo akamuha urukundo rwose kuri ya rasiyo nkeya umugabo atanga umugore akongeraho rasiyo yitwa urukundo rushyitse kuko iyo ateshutseho gatoya niwo cya gihe umugabo wabonye urwaho rwo kujya kureba undi hanze kujya gushakisha undi yes. Ndashaka no kugira ngo umbwire nk'umuntu ubana n'umuntu mu nzu kandi tubonye ingo nyinshi bari umuntu w'abantu basenye ari murumuna we bavukana mu rugo ariko akaba yamutwara umugabo tubonye ingo nyinshi abo muri famiye basura bamara kuhagera akaba yatwara umugabo w'uwo mwene wabo kandi ari umuntu bafitanye isano rya bugufi tubonye ingo nyinshi aba bana bakora mu rugo bano bakobwa ashobora kuvuga ati jyewe ndatwara databuja kandi akabigeraho none nk'umuntu ubana n'undi mu nzu ubana n'undi munzu mwawe urumva ufite experience uravuga uti hari ukuntu nabonaga yarangaye cyangwa se namucungiraga muri izo ntege nkeyaze nkahita muca muri humya nkamutwara ni nk'iki abagore bagomba gukora kugira ngo abagabo babo be kubaca inyuma icyo bagomba gukora ni ukutarangara kutarangara akazirikana urukundo rwo muri fiancaye bari bafitanye ntiyirare ngo avuge ngo tumaze kubyarana gatatu dufite dufitanye fifi na fiete na boyi bamaze kuba batatu ntabwo yansiga hari abagore bavuga gutyo giye umugabo ngo mumaze ngo kubyarana ngo gatatu ngo ntabwo yagusiga aragenda akakwereka munsi y'ibirenge nuvuga ngo rero agomba kwibuka urukundo rwo muri fiancaye bari bafitanye akaruzirikana ikindi ntabwo bivuze yuko yaca barumunabe mu rugo rwe yego nabahikaze ariko abarinde gutandukira abarinda te arabarindisha inkoni ara cyangwa nibyo byo bavuga ngo agomba kujya agira ibintu yikorera hari nk'abagore bemerera abakozi bakajya kubakoropera mu byumba bakabasigira imfunguzo z'ibyumba byabo bakabasasira ibintu nk'ibyo wo bitekereza iki cyangwa ubibona hiki ari ana makosa adasanzwe mabi cyane aho usanga umuntu akemerera umukozi ngo nsasire ngo nihu ngo ndi kwihuta iyo umubwiye ngo nsasire umuhaye urugo rwawe yego
cyangwa akagaburira umugabo mutegurire umutekere ibi umugirira urutya nuvuga ngo abamuhaye uburenganzira bwose guta umugabo azabona umugo umukozi amusasiye icyumba kwari giye n'abagabo birirwa mu rugo batakoze abagore bakoze guta azabona umukozi yinjiye mu cyumba akagenda akajya kumusasira akamubona rimwe akamubona kabiri kandi kumanywa gute atazamwinjirira amusaba ibyangombwa byakumanywa ntago bisabura nuvuga ngo rero umugore agomba kwitwararika agakomeza gakunda umuvandimwe we akamurinda imirimiri ngombwa umugore ashinzwe yego akayimurinda kuko yakoze imwe ndashobora kuyikora yes niba yinjiriye icyumba cyamuramuwe akajya kugisasa mukanya n'ibyangombwa bikwiriye umugabo arabimuha yes aha none mushiki wanje ndakubaza nukubera iki usanga abantu bakora akazi ahanini bikundira abagabo kurusha gukunda abasore abo tubonye ngo na abasley na baki bakora iriya mirimo usanga bakunda abagabo kandi abagabo bakuze kuki muri karakazi aricyo bakunda kwibanda ku bagabo cyane icyo bakundira abagabo bakuze nuko batazi kujera niko navuga ahubwo baratanga ye ntago bazi kwimana yes ntago bazi kwimana mbega iyo umukobwa muhaye keya akibuka ko mu rugo agatege ari gake yabatamwereka keya nkiza hasanze ahita abwira ati ngaho nimwikoreremo nimwakire afungura ikofi ukikoreramo byagiye bibaho nawe ukagira ahantu wikoreramo umuntu akakubwira ati nshingiye kuri service mpaye ndumva ngomba kugwa ikofi ukikoreramo ikoreremo rwose usigire tike nta kibazo None se byaje kugera igihe urakodesha none ukodesha ahantu wawe ushobora kujya utahana abagabo yes none nko ku munsi birashoboka ko wabonaga n'abagabo barenze babiri ku munsi mu buryo bwo kwizera ku giti cyanjye nashoboraga kuba nakwakira nka batatu wenda batatu ukabaha amasaha atandukanye yes bose bakane none se hari ikindi kintu maze kwitegereza kuko je mvuka igikondo urabona ni hafi na Sodoma nafi na Sodoma mafite nabantu b'inshuti zanjye imana yagikura muri karakazi benshi nabo tugomba kuzageraho ari kintu maze kwitegereza kubera iki uyu muri mujyana no kwiba iyo umugabo aje yasinze kuki mwamuhaga service kuko nagukibikora mwamuhaga service ariko ugashaka kugira ngo nibe kwiza ku rwego bano yahisha no mu nkweto mukayashaka mukayakura mugira kuntu muba mufite kuntu muhumurirwa bigenda gute iyo ngeso ibaho ego ibaho ntandaya wasanga itiba 90% kwijana ziriba nanjye narabibaga rwose nkabacurika ehe nkacunga yasinziriye ari kugona nk'uwageze iwe ngo nanjye namushimashimye nkambwira ntihangane ntugire ikibazo sinzira nta kibazo ntawe uri bugusanga aha ariko ndi kureba amafaranga afite nayabonye yego hari wayampishe nsanga yashize mu isokisi mu isogisi rero wahumurijwe amafaranga mu isogisi gute nibyo nkomeza kwibaza bigenda bite nabonye asinziriye kandi yari yamponze bibiri yaguhonze bibiri kandi afite ibifaranga mfite ibifaranga mbwa sheri nta mafaranga mfite I am sorry ubutaha nzaguha noneho ambwiye ngo ubutaha nzaguha namwe nta kibazo sinzira sheri sibyo ari namutekeye neza yariye twariye twahaze mbwa sinzira amaze gusinzira ubwo ndamuvizira neza mpita vuga mpita mbwira nti ndibuze kuguhanagurira inkweto ngo hoya uruzi mpanagurire ngo zirasa ngo madamu araza kuzihanagura reka ndarya mugore turi kumwe reka nguhanagurire noneho ndacunga agiye mu kinya sinziriye mpita ndeba mu masogisi ndabwo umuntu yambujije gukora mu nkweto ngo ntazihanagure ngo n'amasogisi arasa neza none niba amasogisi ari gusa neza kandi n'imyenda nkaba mbona nta kintu kirimo reka ndebe mu nkweto ndeba mu nkweto saza nasanzemo amafaranga
ibihumbi 50 50 kandi yampaye bibiri uba baragize mu gasigamo nka 5 zo gutegesha icyo gihe namusigiye mu amafaranga 10,000 no ikintu namukoreye namusize mu nzu aryamye nsiga negetseho kuko twa duturanye n'abandi batipe ari igipangu kirimo amazu menshi nsiga negetseho njya guhaha ngenda nkugiye guhaha ngarutse nsanga ari gutaka ati shiri wa nkore yibikiye ni gute wabaye iki umugira umusaza wabaye iki ngewe wari wagize ute nabitse mu maso gisino ntiwambwiye ko namafaranga ari ufite uri muri ibisha ntiwampaye bibiri simvuye kubihahamo imvange ahubwo tuza mbihahishe dusangire utahuriye nayo ibyo uvuga ngo wari ufite amafaranga ntayo wari ufite umugira umusazi 40 yasigara none se ndimo ndibaza nabwo wakora ibyo bintu nabwo wakora karakazi utanywa inzoga wanywaga inzoga icyo gihe wanyweye agati urumogi nararunyweye n'umwe ayisa ruvuga mu kinyarwanda cyiza n'urumogi warunyweye nk'umwaka washiragaho nisigara bita ese mu intore intore ubwo ni kwizimya muri make waracomye naracomye anje yaracomye ariko nta gicoma ubu ni umukozi w'Imana mukanyuraje wumva ibintu by'umwuka bimurimo none anje muri ubwo buzima wabagamo hari je wagera gukumva ugize agahinda kubwo buzima ubayemo nibyo bintu ukora igihe cyarageraga nkumva kugahinda ndakagize nkibaza amaherezo yanjye nkibaza igihe ibyo ndimo se bizarangirira sinzapfa nta nirereye abana kuko icyo gihe umutima wabaga nkuhindukiye nkitekereza ko nkagira agahinda kenshi kibaza igihe bizarangirira bikancanga ariko wamara akanya gato yukahita yivuga kwa kazi ni kazi byajwi ryakomeza kugubwira ati kazi ni kazi twende kabisa bitekerezaho kugira ngo bigende bite noneho hari ikintu bita abapampe nukuvuga ngo muri hangana nimo nakoresha amateri maremereye abapampe nukuvuga ngo nabantu baba ari inshuti n'umugore n'umukobwa runaka bakundana no bakamubera nk'aba bodyguard cyangwa se nkano gomba kumurinda no kumukiza mu gihe bibaye ngombwa mu gihe aguye muri so wowe waba warigeze kuba wagira abapampe bawe babaga wize babaga bari kuburi bugufi ntabwo nari mfite kuko nari meze nk'umuntu wiyemera aha nari yemeraga ubaga wihagije wowe nari yemeraga kandi nkirata ko nari mwiza nabonaga ko ndi mwiza muri utwo dukaritsiye nakoreragamo numvaga ko ndihaye mu mujyi wa Kigali ni he watwikiraga mu mujyi wa Kigali nabaye ikabuga hano muri ikabuga barakuzi hariya hari akabari wavuga uti niho twahagararaga niho twabaga twaparitse niho twategeraga njyewe sinagendaga ngo mpahagarare ahubwo najijishaga mu buryo bwo kwaka kazi agenda nk'aka kazi nkaba mfite abakiriya runaka iyo nabaga mfite akazi ndi buhembwe wenda ku kwezi mpembwa ku kwezi nabaga mfite abakiriya uwo wenda turi bubonane saa sita igihe nta bakiriya bo kuza kunywa bahari wakoraga mu kabari noneho rero nyuma mu gihe akazi kagabanyutse ukahita ukoreramo na ka kazi kandi byari bikomeye ni izihe tekinika wakoresha kugira ngo urembuze abagabo cyangwa umugabo akureba avuga ati ndagiye n'ibyanjye byose ndabisheta ariko mbonane na Ange nakundaga cyane gukoresha siyasa yo kuganiza abakiriya cyane kuvuga nkabaganiza nkabaterera brag tugaseka cyane nkabisanzuramo ku buryo umukiriya yahingukaga nk'ari hanze ahita avuga ngo ndashaka wa mwana witwa Ange Ange ari he kakana gaseka cyane karihe bakundaga guseka dore ko ufite n'inyinya no zikaba zimwe mu ntege nkeya z'abagabo bakubonaga
ubwo nanjye ngahita nturuka inyuma wenda mu gikara ahantu ndi nkaza nsakuza nti ni alo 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 ni ndi hano ubwo bagahita bamenya yuko mpari nyine ubwo babandi dukora n'abandi bakagira ishyari bati se kukiraza ari we babaza gute ariko nge nkishinga icyara nkavuga nti uyu munsi ushobora kuba ndi bubone umukiriya mwiza umukiriya mwiza none anje waba warigeze uhura n'intambara zo kuba warwana cyangwa se wagira umugore rwagujya kavuga ati iri nshinze intwari y'umugabo nzakwica nzagira gute byaba byarakubayeho iyo nabimenyaga nari yoroshaga kenshi na kenshi nkabishuti na wa wundi ubikeka nkamwikundishaho nkamuganiza twahurira nko muri salo bite mama umeze ute mabuja umeze ute akanganiza hazashira iminsi akambwira atari kuzi ko bambwiraga yuko ushobora kuba warntwara umugabo naje narangiza nkamuganiye ngo komana ishwi n'umugabo wawe ntabwo muzi tugakundana nkica nkete wahitaga wica iperereza ako kazi wakabayemo igihe cy'imyaka 8 7 hagati 7 n'8 ni 7 ah karakazi kagoye ushobora guhura n'umuntu kandi yakubonye yakujya wamwinjije nk'umukiriya akabigiye gukubise bikumwishyuza hakabigiye hakwibye hari nabo twahuraga namwe bakabiba ukaba watsimbye ahantu akucunga wasinziriye akagukokora gacaho nawe gagutsimbura n'ukuvuga ngo mukazi ushoboraga kwakira n'abantu b'ibisambo nawe utabizi kumbi ni ikijambo nacyo cyakubaza kivuga kiti nasinzira leta nzinga n'akamatera nkatwara neza ah mukazi kanyu nuba mwaragiye muhuriramo n'ibazo bikomeye cyane rwose yes ya wari ufite abandi bashuti bayi nabo bakoraga ku kazi mwari muziranye hari icyo bita pase hari igihe wabaguri bizu ukahita wapasa umukiri ukamupasa undi muntu ubigenze byagendaga gute cyo gutanga nimero se ugatuvuga ati hamagara uje simbonetse hamagara nkuhaye jewe ntabwo mbonetse none se anje na mugabo mwarigeze kubona byubuze mugapatana ukwezi cyangwa akubwira ati jewe ndashaka kujya ngonye ngufasha ibi nibi ariko nange umenyere izo service yaba hari nari mufite umunyakenya umunyamahanga mwavugana guruhe rurimi yavugaga ikinyarwanda gike igiswahire ntacyo wowe wavugagaho ntacyo nari nzi yavugaga ikinyarwanda gike cyane bityo mugahuza anje ndumva byabaye ubuzima bukomeye ibi bintu zabigarukaho mu kiganiro tuzakorana ubutaha ariko reka nkwibarize waje guhura n'umugabo bita Yesu ute muhurira hehe nahuye na Yesu ntabwo bambwirije ngo binzemo mpure n'umuvuga butumwa mu muhanda ambwira ati Angelique Imana intumye ngo reka ubusambanyi ujye gukizwa ahubwo jyewe umukobwa twabanaga twakoraga akazi kamwe niwe wanyitegereje ubwo nari ntwite inda ya gatatu arandeba abona ukuntu mpangayitse abona ukuntu mbabaye abona ukuntu nihebye ikintu cyari kinyihe ni igiki nari nihebeshejwe nuko nabuze amafaranga yo gukuzamo inda washakaga kuyikuramo kuko bari bambwiye ko i Bugande hari amafaranga kandi ninjayo nzakora bikagenda neza nkabona inoti hari umuntu naguciye mu ijambo hari umuntu ariko kunsetsa yarambwiye ati yari igihe ubona umwana w'umukobwa ukagira ngo ni umukobwa kumi ngo yararonshinze nka rubumu nk'eshatu ndamubaza nise kuronshinga ni ukugira gute iyo tari bimwe mwarayikoreshaga urayizi nawe ntabwo byinshi nimenye nona ngo kuronshinga arambwira ngo ni ugukura mu inda mbo ariko iyo nda ntabwo yaje kuvamo kuko mu gihe nakayikuyemo mpangayikishijwe n'uwo mubabaro mfite uwo mubabaro imana yarabibonye ibona ko uwo mwana azabaho mu gihe gisa nk'iki imana irangije ishyiraho umupaka baba kiriya niratanaga ngo mfite babandi bampaga amafaranga
babandi bambwiraga bati uyu munsi ndagushaka duhurire kuri hoteli yini duhurire ku kabarakanaka duhurire kuri lodge yini icyo giye Imana ishiraho umupaka ntihagira uwongera kumpamagara none naguciye mu ijamba ndumva iki kiganiro kiryoshye hari ibintu bibaho ugasanga umuntu muri ako kazi naganiriye n'abantu bakora akazi ke benshi bakora ako kazi ariko nkababaza ibibazo nkabazana se arinda na sida mutinya iki benshi barambwiye ngo dutinye inda kurusha sida kuko ngo na sida metre abagabo tujye dukora ako kazi bagendana ariko ngo igihe utwiti utagira guhangayika kuko niko bimeze nawe niko bibona ntabwo nigeze mpangayikishwa na sida wumvaga rwose ari ibintu bisanzwe sida twarishyizemo ikintu cyo kuvuga ngo ninsanga nyifite nzangwa ibinini kuko ni igihe binini byabonekaga cyane ni igihe babisansipirizaga umuntu bakamubwira bati wowe uzajye ubifate hano bakaguha n'umujyanama w'ubuzima uzajye gukurikirana kenshi patinas yari yaje umuryango witwa patinas wari waje bagatanga sosoma gatanga imiceri bega kira kituki cyo kwitaho umuntu wahuye na gakoko icyo gihe rero ntabwo twari twitayeho ku kibazo cyo kwandura ahubwo wahangayikishwaga cyane no gutwita ni naho Yesu yagusanze muri umwe wabaro utwita umwana utateganyije wumvaga udashaka mbuzi soko ushaka kwigira kampara uvuga uti ni wari akazi kashyushye wari ufite abantu baho baramuze kukurangira ko akazi ari akaryoshye ni umuntu wabimbwiye arambwiye ati wowe nzakujyana ati nzana kwitwarira ndagije ndavuga ntayayaya ndakize nyirabahire birarangiye ya biza kurangira rero uwakiriye agakiza uwo mugore niwe kugira inama yarandebye aranyitegereza arambwira ati ariko ubundi anje uhangayikishijwe n'iki ntuwo urumva nta kintu kimpangayikishije nayo ngiye kwigira ibugande none mbuze uko njyayo ese arambwira ati abandi se bo ntugize babiri ati uyu si uwa gatatu utwite ntiyego none se niba ari uwa gatatu utwite watuje uko abandi babayeho kutakuzi mureba nabi arambwira windeba nabi cyokora nzakurangira umukiriya uzabigufashamo aya zaguca sinyazi donc we yanciri yangiriye inama yo kujya kumpuza n'umuntu uzayinkuriramo ambera n'inzira yo kunyinjiza mu rusengero yakwije mu rusengero ate kandi umva rugiye kubonana n'umuntu ugomba kugufasha yarambwiye hari kwa gatandatu nyuma y'umuganda arambwira ati rero dore ni nyuma y'umuganda kandi nge nta mukiriya mfite nawe kandi nta ufite reka tumanuke twigire hano hepfo barasenga tugende twicarire mu rusengero turebe uko babyina turebe uko babwiriza haba n'abakobwa shabuzura umwuka haba abantu buzura umwuka wa muntu noneho wowe uraza kwirebera turavuye twanafashijwe na stress zanashize kumba ubwo ubundi jyewe ntaraba indaya nigeze ko kuba nakizwaho gake yego uragwa ndagwa maze kugwa ubwo urumva ko nari nzi uko bihana nari nzi uko umwuka wera akora ibintu byose nari mbizi ubwo uko yakambwiye ati tujye kureba niko na Yesu yavuze ati ndagukeneye ndagufata wowe ntubizi kandi nge ntabizi umenye kuri ya mugore w'umusamariya kazi Yesu ajya kumufata Yesu yabwiye abigishwa barabwiye ati rero ngiye hakurya i Samariya abigishwa be ngo nabo ngo bajya gushaka icyo kurya ngo arabwiye ati mwe mugiye gushaka icyo murya nanjye reka manuke njye kwiriba ngo baragenda bajya gushaka icyo kurya ngo bageze aho bashaka icyo kurya Yesu nawe atavuga ati uyu mukobwa ndabona aje kuvoma kwiriba jambo ry'Imana rivuga ko ryari iriba rya Yakobo ryafukuwe na Yakobo ariko birangira indaya sije kuvoma abajura bakajya baza kuvoma abesikoro bakaza kuvoma abahehesi bakaza kuhavoma noneho Yesu arabira baravuga tumva
igihe kirageze kandi kirasohoye ngo ncacire abantu biyeberanyiriza kuri iriba rya Yakobo. Niho Yesu afatira umusamariya kazi. Yesu afatira umusamariya kazi. Umva, Yesu azi uko abajama bitwara. Azi uko abakoboyi bitwara. Abaniga bamwe bagenda bahisi bitugu gutyo. Azi uko bagenda. Bavuga ngo yo. Arabazi. Arabazi. Nanjye arandeba aravuga ati nyirabahere. Ndagufasha. Igihe kirageze. Ndagira ngo mbwire abantu bankurikiye bamenye neza yuko umuntu aba mu byaha Imana ikamwihorera. Yego. Ikamureka rwose akaba n'igihe bavuze bati ntabwo Imana inzi. Sivyangira bizi. Nubundi Imana imenyereye ko nkora ibyaha. Ariko igihe kijye kigera Imana ikagufata. Kandi ntabwo igufata ari uko ikwanze. Ruba ari urukundo rwayo yanga yuko uzapfa urimbutse. Kandi uri umwana wo kubona ubugingo. Turamanuka turahagera twinjira mu iteraniro nkacyagiye uko abaguyoboye iteraniro hano mukozi w'Imana arangije aravuga ati ndabona bwije mureke mwegekeho uyu mudiyakoni nakingeho urugi dusoma ijambo ry'Imana ryo kwatura abantu badataha batiyejeje nanjye ndicara begekaho basoma ijambo ry'Imana riri muri Zaburi ya 50:21 abantu bajya bavuga bati Imana ntigira inzika niko bavuga Imana yuzuye urukundo n'imbabazi kandi ni Imana rwose itameze nk'abantu nziza ni Imana itare ku muntu itagira itiku itumva amabwire ariko ni Imana igibika ikazirikana ibyo wakoze byiza ikabizirikana n'ibyo wakoze bibi ikabizirikana kandi iyi gihe kigeze ibyo wakoze byiza bikubera umusaruro bikaza imbere yawe utabizi wese akamenya ko wakoze neza hanyuma nanone waba warakoze nabi ibyo wakoze byose bibi bikaza imbere yawe bikakubera icyapa umuhisi n'umugenzi wese akamenya yuko Imana yakugarutseho. Ijambo ry'Imana muri Zaburi ya 50:21 aravuga ngo ibyo urabikora nkakwihorera ukibwira ko mpanywe nawe rwose ariko one day umunsi nzaguhana mbishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana nuvuga ngo nta na kimwe Uwiteka azirengagiza nshuti yanjye unkurikiye mukobwa musore mugabo mugore yemwe bantu mwitwaza amadevorce mukanga kunyurwa n'abagabo mwashatse cyangwa abagore mwashatse yemwe basore mwanga kuva mu byaha mukavuga ngo ibintu byose ni ukugira ubwenge igihe kijya kigera kimwe Imana ikakugaruraho ibyo wakoze byose kabiguhanira naninjiye mu rusengero aratangira kubwiriza abwiriza iryo jambo asoma n'irindi riri mu byahishuriwe Yohana 22:12 rivuga ngo dore ndaza vuba nsanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze ndarufa na omega itangirira niherezo araza hagarara nkaho ndebara ajya avuga ngo yewe wa mukobwa we wigize indaya dore uratwite ufite gahunda yo gukuramo inda utwite kandi Imana irashaka kuhinduka hindukira Imana izakugirira neza ahagarara imbere yanjye ngo dore washenye ingo nyinshi aramva mwuka w'Imana ararondora abantu b'Imana birashoboka ko hari igihe umwuka wera aza akagusanga ukavuga uti ntabwo nibisanjye n'ibitekerezo ariko umwuka w'Imana ariho niwe mugaba n'Imana yaduhaye kugira ngo ajye arondora imitima yacu arangije aravuga ati tugiye gusenga kuko narinze amategeko n'amabwiriza y'urugo rw'Imana ndahaguruka ndatura
ndavuga ni Imana imbabarire ndi umusambanye Imana imbabarire byose ndavuga uburyo nari ngiye gukura minda nkajya ngenda numva ni nkuru twaro rwari undi ku mutwe nkumva rukajya ruge numva rugenda rumvaho numva umutima wanjye uri gucya numva wururuka numva ndi kugenda nya uko bigenda mbivuga ariko namarira shongono kamanuka ye numva ndabohotse numva ahita mbwira ati ngwino hano atabandi bose nimushaka murekeraho uw'Imana yashakaga n'uyu iramubonye azakorera Imana aza umukozi w'Imana ukomeye Imana izamukoresha imirimo n'ibitangaza aravuga ngo uzakomera uzahindurirwa amateka aramanurira Claude ubari muri Malawi arampanurira Claude amaze kumpanurira aransengera cyo kuri kintu yakoze yahamagaye bakuyemo inda bari muri iryo teraniro n'abasambanyi bandi nabandi baci inyuma abagabo benshi baza ari benshi ryari itorero ryitwa isoko imara inyota ryari yobowe n'umushumba witwerisa aradusengera amaze kudusengera arambwira tusigare tuvugane arambwira ati ibi bintu ntubikinishe urupfu ruri imbere yawe n'ubugingo burahari urahitamo iki ndambwira mpisemo gukizwa hanyuma nsohotse mpura n'abantu twari kumwe hari harimo n'abantu twari tuziranye cyane ko mu iteraniro habamo icyiciro cy'abantu bakijwe neza hakabamo n'abapagani bo mu rusengero n'icyiciro cya kabiri hakabamo n'indorerezi ziza kureba bagasohoka bagataha abo rero twahuriye hanze bakajya bambaza ngo ubuse ngo biriya byaha byose ni ibyawe ngo ubuse ngura biretse koko uwari wanjyanye arambwira ngo ariko tubwizanye kuri Ange ngo ubu koko uburabihagaritse ntabwo uzongera ati njyewe sinzi ko nabishobora nuko yambwiye ariko kuva icyo gihe Yesu aramfata arankomeza aleluya anyambika imbaraga aranshyigikira hari igihe areka mvuge aka kantu gatoya hari igihe tujye dutanga ubuhamya nka gutya bikagira abo bibohora bagahinduka mu mitima njya mbabona bakampamagara abari muri Congo muri Amerika no mu bindi bihugu barampamagara bakambwira Angelique dufashe Imana yagufashe natwe yadufata noneho hakaba n'abandi bavuga bati rekarega twabwirwa n'iki niba atakibikora mbega ugasanga ahisa mbarira iminsi Imana uwo yahaye ubugingo ntabwo igiye umwambura kandi uwo yafashe ukuboko ntabwo igiye umurekura imyaka 8 ndayirangije nari mfite ikibazo cy'imbogamizi zikomeye mu muryango wanjye batanyizera batananyemera bavuga bati yaradusebeje yindaya nakoresheje uko nshoboye ku buryo namanuye amatangazo yose amen tegura ibiterane cyambere nateguye iwacu muri karitsiye cyari gifite isanganyamatsiko ivuga ngo humanura agasozo utuyeho ni wowe wakandusha hari uvukanye wese wategura igiterane kiryoshye kinini cyane wavuze kuri umuhanzi tutari twarengaho kugira ngo tuninjiye umwanya wo gusoza kuko dukeneye ko uzaza ukatubwira ufite ibintu byinshi byo kuvuga kandi bishobora kubaka imitima y'abantu mu ndirimbo uririmba hari indirimbo ukundamo ushobora kuvuga ati kandi nayo nyibaririmbire nka bene data ubundi twinjire ku musozo ubundi dufunika kugira ngo dukomeze n'izindi gahunda mpimba indirimbo natangiye guhimba ntandika ntabwo nandikaga zazaga mu najyaga kumva nkumva injyanirashe n'indirimbo amagambo akaza hanyuma nkayishyira nk'ahantu kugira ngo ntazibagirwa amagambo akurikirana ariko ikaguma mu mutwe wanjye munsi umwe ndi mu rugo nabaganya cyonga ndabyibuka numva indirimbo iraje bitewe n'ukuntu nanibutse neza y'Imana nibuka ineza y'Imana nibuka iby'Imana yankoreye nibuka naho ingejeje mpita mpimba indirimbo ivuga ngo aho wankuye Yesu hari kure inyuma y'ishyamba
kubitaho hari mwi hari imbwa ziryana kubitaho rwose nta kibazo nk'iminota nk'ibiri ryo cyabigitero kimwe gusa aho wanguye Yesu nihirye inyuma ishyamba hari inkoni ziryana kandi zibabaza wamfatishije umugozi ari rwo rukundo rwawe uhimbazwe mwami Yesu rwose wagize neza himbazwa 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 mwami Yesu kuko wankuye mu byaha maze mu bugingo himbazwa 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 mwami Yesu we kuko wankuye mu isayo mazumu bugingo wow urumva rero umukozi w'Imana anje Imana igumugisha mwinshi amen wakoze kudusura muri studio za Shiloh TV duhawe umugisha ukomeye kubana nawe murakoze turimo dusoza nagira ngo usenge usabire umugisha abantu bose bakurikiranye kino kiganiro murakoze Imana ibahe umugisha kubwo kuntumira namwe ariko mbere yuko nsenga ndagira ngo nganirize cyangwa se mbwire abakobwa mbagira inama hari abakobwa bafite ingeso nk'iyo nari mfite kandi bakaba bumva baranyuzwe n'ubuzima barimo ndagira ngo mbatangarize ko nta hantu habi Imana idakura umuntu bijya bishoboka ko Imana ihindurira umuntu amateka ubuzima yibwiraga yuko ari bwiza agasanga ari bubi ahubwo akakira ubuzima bwiza hari n'indaya z'abasore nazo ndazibwira nti muhinduke barahari babasore cyane cyane babatinganyi tinganyi abasore banze gushaka bakavuga bati nzajya nza n'uwo mpa bitanu murarane bityo gushaka mbe mbiretse abo nabo ndi kubabwira ko uko barushaho kubyimikamo mu mutwe niko bicesho ejo hazaza hawe nkabwira ikindi cyiciro cy'abagore n'abagabo bacana inyuma ntibanyurwe n'ingo bafite ntibarushaho kwiyumvanamo ahubwo akumva ko najya kureba wa mwana hariya hanze bibe bihagije uriya mugore runaka nubwo byaye gatandatu karindwi umunani yataye pose yavuye kuri rinye ndagira ngo mbabwire ngo uko urushaho gusesagura umutungo w'urugo ukawujyana hanze niko wiceje uhazaza aho urugo rwawe nagiraga ngo muhindukire murekeraho ngaho hanze ni habi kandi yo utihaye agaciro nta wukaguha hanyuma rero ndagira ngo mfashe abantu bashobora kuzakenera ubujyanama nabaha cyangwa se bakumva ko bampamagara wenda barabuze uburyo se batura ijambo ry'Imana rivuga yuko turi imva z'abantu b'Imana Imana yaremye ko nta mukozi w'Imana ugira amagambo umukozi w'Imana ugi umuntu witwa umukozi wiyita umukozi w'Imana akaba agira amagambo ntabwo aba ari umukozi w'Imana aba yarananiwe aba yararangiye hanyuma rero ndagira ngo mbahe nimero de telefone nimero zanjye 0786 21 35 74 iba kuri WhatsApp Tigo 0772 30 37 37 uwiteka abaho umugisha bankurikiye mwese mugira ibyiringiro Yesu n'umwami mwami Yesu turagushimiye tugushimiye kuri data wa twese mwiza tugushimiye kushoboye kandi tugushimiye kuri Imana y'inyembaraga nyinshi nta hantu habaho utakura umuntu nta nahantu kure utageze umuntu senge imitima yari ikurikiranye iki kiganiro kugira ngo ugire aho uyikura ndetse naho uyigeze kandi abari bananiwe bacogoye bahimbaraga zo kongera gusubira ku rufatiro kuko Yobu yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo erega
hariho ibyiringiro yuko igiti yo gitemwe cyongera kigashibuka aba bantu ongera ububake washire ku rufatiro buruzima sengeye abasore abakobwa bajya bagira icyifuzo cyo kuvuga ngo mana dushoboze gukora neza dushoboze gukora byiza tubashije kwihana iki cyaha dukora ariko bakabura imbaraga zo kunesha bampera imbaraga zo kunesha nurangiza ubahembura imitima ubahumura amaso babone yuko ibyo bakoraga atari byiza nuko bibatere guhindukira senge y'abagore abagabo aba bagore baci nyuma y'abagabo bashakanye nabo aba bagore nabo bahindure bahindure rwose ubaha imitima mishya banyurwe n'abagabo babashatse kandi bityo bahesha agaciro abagabo babo rwabo sengeye abagabo nabo kugira ngo nabo uwiteka abankurikiye ubahe kwisubiraho bayo kwisubiraho abagenderaga mu nzira zitari nziza abacaga inyuma y'abagore bashatse bari bafite inshoreke mwibanga abo bose nabo ubahindura imitima bahinduke rwose bagira imitima mishya urakoze rero turagushimiye kubwo uyu mwanya waduhaye icyubahiro ni cyawe mu izina rya Yesu Amen. Imana wa mugisha nimwibagirwe gukora subscribe no gukanda kazogera no gukora share kugira ngo ibiganiro bikomeze bibagereho Imana wa mugisha mwinshi nawe wakoze umukozi w'Imana Amen. Amen.